haragoranye cyane kuvuga ngo turashyiramo nde sibyo mu myanya nizihe ministeri ubutegetsi buza kugumana cyangwa se ANC gumana nizihe ministeri iza gutakaza yarangiye ANC hawe ministeri nyinshi 20 Democratic Alliance ihabwa 6 abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bahabwa 6 sose hamwe zikaba 32 arashize ukwezi kuhuriza kuri icyo byaragoranye igisigaye rero no kurebera ahazaza ha Afrika y'epfo ngo haraza kugera haraza kumera hate ajyanye n'izo ministeri uyu mugabo mwita nde twavugaga ko nubundi ari buzungiriza abamaposa bamwita mashatire mushutire Paul ego nkuko twe twabivuze yaje kuba vice perezida no muri ANC ariko ibyo ntacyo bivuze ndetse hagati ye na Ramaphosa harimo umutazarangiza iyi manda kubera ko ni umukino wateguwe mbere nigeze kukwereka ariki yerekana uburyo ari n'umuntu bateganya kuzahita bafunga ku byaha bya ruswa ariko nawe ufite ibindi byiringiro ndaramizero y'u Rwanda mfite inzozi zo kwiga kaminuza kugera mu bushorishori ntiyoroshye ariko nahisemo kubindwanya kandi nzatsinda imbere hanjye ni heza mfashijwemo na Overseas Trust Agency abo nibo gusaba gufasha kubona amashuri mu bihugu bya Canada muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bihugu by'Iburayi bakorana na kaminuza nyinshi mu mahanga muri ibyo bihugu by'amahanga Overseas Trust Agency Limited igufasha kubona akazi n'uruhushya rwo kugakora work permit bagufasha kubona visa bakagufasha guhaha imitungo hanze ku barwayi bashobora kuguhuza n'ibitaro ukeneye ndetse bagufasha no kubona itike y'indege byihuse bahamagare kuri 0788 86 86 26 28 cyangwa ubandikire kuri email info@overseastrustagency.com Overseas Trust Agency because we're trusted ndabasohoje ari nako mbaha ikaze kuri inkwe mu ruge Eve official umuyoboro tuganirira amakuru ya politike mpuza mahanga ndirukundo Xeva ndacyameze neza twinjiye muri nyuma ya saa sita Eve umeze neza cyane Imana ishimwe 60% kwijana nazo kujyana byo kumera neza se okay ugiye umuntu atari muri sheke none ntatangiye no kuzamuka bari sawa cyane ako kumera neza ni 100% ahubwo kunyurwa eh kunyurwa n'umunsi haracyarika 60% haracyarika rwose ni nkaho ni nk'amatora bamaze kwarura 30% urumva 40 icyizere kiba gihari ko nacyo biza gukunda kenshi 30% inagera perezida twamumenye muri Afrika cyane Afrika rero niho tujyanye nyamara tujye kubona gukomereza mu gihugu cya Afrika y'epfo nyuma gushyiraho navuga ngo ni guverinoma yabishyize hamwe kubera y'ubumwe ariko mu kinyarwanda ntabwo ari y'ubumwe aya ni y'ubumwe guverinoma y'ubumwe Afrika y'epfo nayo ni y'ubumwe rwose ibyo ndabiyemera gute nise irahuriza hamwe abantu bafite differences bagahura bakakora ikintu kimwe da cyangwa se DA Democratic Alliance namba tari y'ubumwe rero nuko guverinoma y'ubumwe ni guverinoma ihuza impande zitavuga rumwe kubera impamvu runaka ntizi hari aho bavuga rumwe hoye hano ho bibashyirwa bafata ni coalition ntabwo ari unit ni coalition government ntabwo ni government unit government ikunda kuza mu bihe bibi by'ibiza by'intambara by'ibyago nta guverinoma muri Afurika y'epfo nta cyago gihari bakoze ihuriro ni aha nanayibuze ni guverinoma y'ihuriro ndastikinga kuri icyo cy'ubumwe twikomereze nta kibazo iyo guverinoma rero y'ihuriro iyobowe na ANC nyuma ko ANC imaze gutakaza amajwi akenewe baje kuba bashyiraho noneho n'abagize iyo guverinoma yego abagize iyo guverinoma barimo ko ANC izabifite imyanya 20 muri 32 yabo bantu bo muri guverinoma yashyize hamwe
turabana duhera twinjiye mu bibare ariko bari buryavuna iyo umuntu atari kuyumva neza na mpamvu iroroshye ANC yagize amajwi 40 n'ubwa mbere kuva apartheid yarangira ANC yari menyerewe muri 60-70 yikubise hasi ndavuga mu nteko abadepite nibo batora perezida yari ikeneye coalition sibyo naho partly bivuga ngo ni government of coalition njemeye yako nge nkabiti ya unity nabyo ndazi kubivuga yari ikeneye kwiyunga n'abandi bayitize ngufu ngo bizere ko perezida yatorwa wa ANC basanze abakandida beza ari DA Democratic Alliance sibyo shaka ntajya ntinya kuvuga ko ari iby'abazungu abo bari babonye 20% mu majwi abandi basigaye bari babonye za 10 nabo bahawe imyanya haragoranye cyane kuvuga ngo turashyiramo nde sibyo mu myanya nizihe ministeri ubutegetsi buza kugumana cyangwa se ANC gumana nizihe ministeri iza gutakaza yarangiye ANC hawe ministeri nyinshi 20 Democratic Alliance ihabwa 6 abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bahabwa 6 sose hamwe zikaba 32 arashize ukwezi kuhuriza kuri icyo byaragoranye igisigaye rero no kurebera ahazaza ha Afrika y'Epfo ngo haraza kugera haraza kumera hate ajyanye n'izo ministeri uyu mugabo mwita nde twavugaga ko nubundi ari buzungiriza Ramaphosa bamwita Mashatire Mushutire Paul ego nkuko twe twabivuze yaje kuba vice perezida no muri ANC ariko ibyo ntacyo bivuze ndetse hagati ye na Ramaphosa harimo umutazarangiza iyi manda kubera ko ni umukino wateguwe mbere nigeze kukwereka Riki yerekana uburyo ari n'umuntu bateganya kuzahita bafunga ku byaha bya ruswa ariko nawe ufite ibindi byiringiro ni umwanya byagoranye ko ANC iwushyiraho DA Democratic Alliance kuko byari kuba bigaragara nk'aho noneho ba bantu batumvikana bagiye ahantu kumvikana bigoranye gukorana abantu batumvikana abantu twabanye ejo udahari niwe narindi gusobanurira uko tumvikana kurambye hagati ya Barack Obama na Joe Biden ariko abantu benshi babayeho none bazi ngo n'abantu bumvikana ngo Obama ngo yadefanze Biden ejo bundi ngo yagiye no muri kampanye zimwamamaza ngo ibyo birahagije ngo bizere ko bumvikana I repeat it for once and na nyuma nakomeza nange kuvuga for all ntabwo Biden na Obama bumvikana ariko nimba hari imyanya abantu bagomba gukorana iri complementary that's one cyangwa se yuzuzanya ariko abantu bagomba no kuba binashobotsa ari n'inshuti uretse kumvana no kubahana no kwemerana perezida na vice perezida akenshi vice perezida akunze kuba ameze nka twice wa perezida buriya bitandukanye vice president na deputy president baranatandukana ariko uzajya usanga bafite deputy bakoresha iyo terme ngo ni deputy abenshi bakoresha deputy abafite imbaraga nyinshi cyane kurenza uko bakwita vice aho icyo kikavaho ni umuntu we nawe batari bitari shyashya cyane kubera izindi deals zitari ukuvuga ngo no gutandukana kw'ingenga bitekerezo ariko usanzwe ari umukadiri ukomeye muri ANC bitakoroha gusayidira ininga bafata izindi ministeri uze kumfasha nge nta koranabuhanga mfite hano imbere yanjye urebe ngo DA ifite izihe ministeri ari naho kwiriye kurebera ibihe bizaza rero uko bimeze DA ifite ministeri ziri kimu cyayenge ndebera ministeri ingabo ifitwe nandi hera ku y'ubuhinzi umuyobozi wa wishyaka rya Democratic Alliance yahawe ministeri y'ubuhinzi uhita ujya kureba ngo ubuhinzi buvuze iki muri Afrika y'Epfo nushaka kumva iyo context neza uyihuze na Zimbabwe niho abanyafrika y'Epfo bahereye bavuga bati aha apartheid iragarutse ndakubwira handi wabirebye iyo ubuhinzi nibo bayifite ni DA ya mbere afite ni ya Home Affairs aha harimo buretse fata minaro kuyihereze utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda abari yobora ubutegetsi ahubwo barabafite ngo ntabwo abakimwe tavuga ngo uvuga ngo ujije
ubutegetsi bw'icyongo sibyo bafasheho mu affairs akenshi bo babayita ngo ni nk'umutekano w'imbere mu gihugu niki ariko iware binshingano ukabona ni nk'izamina roke izamina ko haravuga ngo hano ngo bimwe mu byingenzi koraho niyanye na immigration ndetse na public works yego sawa ngo which has been at the center of a series of corruption scandals ubundi ake nujya muri corruption scandals ruswa wemera ko nini iyo twita ruswa ugiva kuri byanjeje ndi nakunze umuyobozi umwe w'Uganda ntibuka izina rye nebya akavideo ke gatrendinga ku mbuga nkoranyambaga yari kubwira abaturage rubanda ruto abaga tumva mbabwire sha mwa abaturage mwa cyambabwire iyi ruswa mwumvira ruswa mubona nge yantwara cyangira hizihe ngaruka nge nta kimpombye mfite umushahara mwiza mfite akazi keza mfite inzu nziza mfite imodoka nziza ejo nindamuka ndwaye hano hakaburi bitaro bimvura nzamenyesha perezida wa Uganda Museveni banegurira indege inkurutse bajye kumvuriza hanze ariko wowe kubera ruswa uzapfira mu bitaro bya Murago Hospital Ati nshaka kubabwira iki bantu b'Imana ruswa igira ingaruka ku baturage bato ntabwo igira ingaruka ku bantu banini cyane ko banini nabo bayikora naramukunze cyane utu turuswa tw'umuntu wari 13,000 transparency igitubwira ngo inzego zibanze twese dutwara iki umuti w'ikaramu umuntu watanze 1,000 w'umuzungu zayagahadasa 1,000 ngo ngamurekurira gataro nibyo si umuco mwiza ariko birangiza cyo kugihugu there are other people baremereye barya ruswa za millions and billions sibyo ngabo kibaza igihugu kiba gifite ruswa muri Afrika yifivugamo bande ivugamo bacuruzi bakomeye ivugwamo abagupta ego ivugwamo aba bazungu sibyo ivugwamo abanyenganda ivugwamo abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro abo ni bande na bazungu nabake mu baheadings ya UNS yego nabake mu bahead merci beaucoup bahawe iki bagiye kontrolwa n'abazungu komeza umbwire indi ministeri ngo umuyobozi w'ishyaka witwa John Steinhauser yego n'ugiye kubanya ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi John Steinhauser kandi ubworozi ntabwo ubuhinzi iyo busiganye n'ubworozi ntibabisobanuka nabyo simbyemera ubuhinzi rero bitwaye iki uzi ikintu kiza kukomera hariya ni cyitwa land owning mu gihugu privatization yagoranye yaje mibibazo mu gihugu kirimo ruswa ubutaka buraza kuba ubwande kompanyi z'abagupta n'abandi bavuga ari kijyana muri South Africa ubutaka guhinga uraza kuba uri ibikiza kuba Afrika y'epfo iri mu bihugu byera ni mu bihugu biteye imbere politike yo kuhira yakunda ikora ku nyanja zombi iratuje sawa ntabwo wemera ko abazungu batekereza kure abantu barakora nicyo bakwereka uku kwezi kwashize uwitwa Ramaphosa baramugaraguye biteye ubwoba komeza ndakwe urebe ministeri bafite ungerere ku umutekano nyine muri ANC in the new cabinet the ANC will keep the key ministries such as defense finance and foreign affairs muri foreign affairs ho byakomeye nabonye wo muri ANC barakaye kwa mugore uvuga narenda penda papa mujugunye akada reba ngo bashyizeho ndi kandi uzisomera abantu zose narenda penda bajugunye kure kure cyane narenda penda bamusimbuje Ronald Ramora wari ministre w'ubutabera wa justice bajugunye kure ngo komeza Ministeri y'uburezi bw'ibanze none uhuza uvuga ko n'abazungu bategura kandi sibyo uhita ureba urasanga ifitwe nabo kuri ma generation nshya kandi butonde urebe neza ziriho zose tonde ziriho zose ko abataramutse mbatinya ngiye buriye bafite ministeri z'ingenzi cyane bateguye ibintu byose hanyuma ariko mu gihe nkikubireba wenda hari BBC kumaze igira iti ngo nubwo bafatanyije hari ibintu batari
bamara kumvikanaho cyane cyane nka politike ngo yo guteza imbere ngo yo ngo ANC itanga no kwamparinga abirabura ntago ngo nani yemera DA ntago yemera yo ntiza guteza ikibazo ibimeze nka politike yo kubashinja ko abazungu batsikamiye abirabura ndetse ko n'ubu ngubu bakirwana no kubazahura ni ibintu batumvikanaho rwose aha rutonde rw'izi ministeri rero zose wabibonye cyane twabwiye abantu ko perezida yakomeje kuba ramaposa sibyo vice perezida akomeza kuba Paul Mashatire no muri ANC uwitwa John Steenhuisen wo mu ishyaka rya Democratic Alliance afite ministeri yitumanaho sibyo nikora na buhanga byo ndeba nibyo ko nari nabonye ari wo mu buhinzi ntabwo ari byo ikona buhanga n'ubundi mu DA muri DA yitwa Sori Malatsi wanzero rutonde mfite anateri rwo Sori Malatsi afite Ministry of Electricity and Energy no muri DA iyo ri kunyereka kandi ibi bintu ndabivana kuri CABC News reka nsubireyo tutava duhemukira abantu sibere ko ndikubona iyo ari ku mpano bidahoye neza tutahemukira abantu rwose noneho babandi baza kudutuka babonye icyuho baratukase badukosora wende kuko ibeshya bibaho arabaza none ukabona nawe afite chano akibagirwa kandi no gukomentinga mu izina rya chano cyakora uje ibe ajya seka amatara bakaza muri aha okay ariko CBC News hari hano ibyo n'umuntu afite chano ari gukomentinga ibagiye kuhaza kuzaho izina rya chano kadukoreshe ibyo kuri South African government new jeans nibyo byaba byiza n'ibyo byiza kurushaho kabisa bavuga ko urumva president twamuvuze Adama Porson ministry w'ubuhinzi n'ubworozi twamuvuze ni John Steenhuisen hanyuma nabungirije twashyiraho se nabyo byaba ari byiza aha twatuga umwungiriza we kuko kamenya ko guverinoma irimo abaministiri 32 nabungiriza 43 ngira ngo ngira turavamo ra oya itakuba ministiri kiretse umwungiriza wo twabona ari ngombwa hanyuma ministiri wa land reform and rural development nitwa Mwaneleze Nihotso yuso muri DA yego hanyuma tukagira minister of basic education yitwa Siviwe Gwalube nyuma rwa rutonde rwange rwarirwa nirwo yego komeza ni muto cyane uyu ushinzwe amasomo ni muto cyane rwa rutonde gusa yego aya harimo abajene benshi yego nk'iyo bari babitwa ba muri DA Nkumbadzo Chaveni ministri muri presidence ni muto hanyuma Sori Malatsi ni ministri ushinzwe itumanaho na digital technology ngirango ahuye nawe undi navugaga yego uje ushyiraho n'amashyaka ubona aha rero amashyaka nta bashyizeho go ariko ndahita mikorera hirya gatoya ko uyu Malatsi no muri DA yego tumaze kubona gashatu ubuhinzi ubutaka n'itumanaho hanyuma minister of cooperative governance and traditional affairs no witwa Verinkosi Hirabisa uyu wengira ngo no muri ANC yego hanyuma tukagira ministri ushinzwe umutekano ndetse n'igisirikare n'abavetera yego no witwa Anji Motsekga yego ikizuru kiri uyu ushinzwe umutekano ndetse n'abavetera b'abasirikare no muri ANC
Hanyuma indi ministeri ni yinga ni ingufu n'amashanyarazi yitwa Kigosiencho yego roko romo kizurukora kibazo hara romo kugopa uyu nguyu no muri mureshya kandi rebe neza nyamitanjyamo uya mu cyakarya ANC hanyuma undi mu ministeri n'umuministeri wa science technologie ndetse na innovation yitwa Blade Nzimande. Blade Nzimande we aba mwishyaka rya ANC. Hanyuma ministri ushinzwe abakozi n'umurimo uko namwita yitwa Namokosazana Meth uyungwa no muri ANC. Yego. Hakaza ministri wa finance yitwa Enoch Godongwan cyangwa se Godongwana ko iyo iriho uyu muri ANC nawe. Hakaza ministri ushinzwe amashyamba uburobyi n'idukikije yitwa Dionne George. Dionne George rero niwo muri DA ubyumve yego amashyamba n'uburobyi n'idukikije bashyize n'ubundi muri DA. Tukasanga ministri ushinzwe ubuzima yitwa Aaron Aaron Motoredi uyu no muri ANC. Hakaza ministri w'uburezi twamuvuze reka kugira ngo nkufashe tunabivyamo bitagira umuntu biba bitinza twiganirira ibyo tuganira muri ministeri zingenzi sibyo menya ko DA Democratic Alliance Home Affairs bafite mu itwara Rayvon Sheriba sibyo bafite uburezi buyobowe na Siviwe Gwarube sibyo bafite Sori Maratsi ufite itumanaho nitangaza makuru bafite Dean McPherson ufite imirimo ya leta yego mu byasigaye ANC yasigaranye by'amafatika harimo umwanya mukuru w'igihugu n'umwungirije harimo amafaranga harimo ingufu n'amashanyarazi harimo ubucukuzi na peteroli harimo ububanyi n'amahanga harimo ubucuruzi harimo no gutwara ibintu n'abantu kuvuga DA ifite ubuhinzi ifite itumanaho ifite imirimo ya leta ifite uburezi n'ubutegetsi bw'igihugu ukamenya ko among disputes cyangwa se mu byo batumvikanagaho differences harimo ko irishyaka rya DA ryashakaga ama imyanya ingana n'amajwi yaryo kuri perezida aba DA bumvikanye kujya inyuma ya perezida ariko adabahejeje ngo ni banga kumutora abamutoye mu nteko n'aba DA 11 bari bakeneye ministeri 11 sibyo ego ariko ibyo ngibyo perezida ntiyabikozwa abahereza imyanya itandatu ministeri eshatu bamwe mu banyafurika yepfo batishimiye cyane uburyo cyo nakita repartition y'izi ministeri harimo abarimu amasendika y'abarimu n'amasendika y'abakozi ntabyishimiye irishyaka rya DA rikunda kumva ibibazo byabo sibyo kandi rigashinja ko ibibazo bishingiye ku barezi cyangwa se ku burezi none uburezi bugiye mu biganza byabo amahuriro y'abarimu arimo yitishimiye uko izi ministeri zagabanyijwe hanyuma rero tumaze kunyura mu ko byagenze ngo guverinoma ihuriweho igeho cyangwa se y'ubumwe igeho tukabona imyanya y'ingenzi cyangwa se imyanya buri uruhande rwafashe noneho twinjire muri guverinoma nyirizina hagiye kunguka iki bande bango ni who get what ni bande bagiye kunguka iki who lose what ni bande bagiye guhomba iki harunguka mbere na mbere DA ibonye strategic positions ahantu igiye kugira influence uburezi amafaranga umutekano ibyo bintu biraza kubafasha ubuhinzi biraza kubafasha umuzuko kugaruka neza cyane
abo baraza kunguka na ANC niwomba cyane kuberako it survives buriya what doesn't kill you makes you stronger cyane cyane kitakwishe kigusigira isomo kiragukomeza ANC wari umwanya wo kuva ku butegetsi ukurikije uko byagenze iyo aya mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi avuga ngo twebwe aho gukora coalition na ANC turakora coalition hagati yacu ANC yari gutakaza byari kuba birangiye ere kubivuyeho ariko by now it survives ibonye undi mwanya wo guhumeka sibyo nayo rero ni inyungu ariko imbere Afrika yepfo ndahabonamo struggle ikomeye ndahabonamo guhangana n'andi mashyaka atahawe agaciro cyane muri iyi guverinoma y'ubumwe wowe wita n'ibitangazamakuru byinshi mwiti ya koalisiyo ndahabona umukonto wesizwe ubavudukana mu nteko ndabona Free Economic Freedom Fighters yari yasabye kwiyunga na ANC bakayangira ivudukana abantu ndabona nandi ndabona ugushwana hagati ya ANC na Democratic Alliance mu bihe biri imbere yego cyane cyane kuzava mu bakadire bo muri ANC babirabura basanzwe n'ubundi badakozwe ibyada kuko nabo babamo DA yego ibyo rero victims mbona ba mbere muri iyi manda tuzabashakira hagati ya Paul Mushatire na perezida Cyril Ramaphosa hanyuma ibigaragara no ko ari ibintu byapanzwe cyangwa byateguwe kera bishobora kuba bihishe ikindi ntabwo amatora ari ubwa nyuma abaye ese ntawe yari guha umwanya bo muri DA bakaza kontrola ibintu byabo none bafite nava ngo uburyo ku buryo umwaka utaha tuzaza kubona tukabona ANC yaguye ANC nundi iri kugenda igwa iri kugenda igwa ariko DA ntabwo nyibona izagira igihe ijya ku butegetsi bakavuga ngo DA yatsinze niyiriho niki DA izakoresha amahirwe iri kugenda ibone yo kujya mu nzego n'ubundi yari isanzwe yarinjiriye ANC none ahubwo ANC ibi igishushungwa burundu DA igiyoborera muri ANC ANC niva ku butegetsi n'ubundi witegereza DA ijyaho azajya hiyo koalisiyo cyangwa irindi shyaka rifatanyije na DA ariko DA izabiyoboye bire direct DA igihugu zakiyobora ariko simbona DA ivuga ngo nitwe tuyoboye noneho byayisaba andi maturufu arimo kurukirita birabura benshi bakajyamo no gutangira kwereka abakene uburyo nabo bayibonamo ibikiri kure bishoboka none hanyuma aya matora hari bagiye bayahuza n'imbaraga z'abazungu baziri kwiyongera cyangwa se bafite uruhu rwera byagiye bigarukwaho bageta bavuga bati n'ubundi na apartheid ishobora kugaruka mu muhindi sura cyangwa se abo muri apartheid bagarutse iryo jambo cyangwa se ko bari kujya kugaruka ngo ni white supremacy n'ibindi bifiteho bihure nk'ivangura ruhu byo birareberwa muhe mbone nyuma yo kwiguverinoma igiyeho apartheid ntabwo ishoboka uyu munsi uretse no muri Afrika y'epfo nk'igihugu kiri gutera imbere hari ibintu byo kuvuga ngo kuvangura mu buryo bweruye ngo interdit au noir et au chien bya bindi bizongera ntabwo bizongera biragoye uyu munsi misiya none kuri ibyo bintu wabikora bya ko abantu baza bakagira influence bakagira imbaraga birashoboka cyane ariko uburyo bwo kuvuga ngo dufunze imiryango yabariya ijana ku ijana ukanabivuga bikajya no mu ngiro nkuko byahoze ntibizongera biragoye cyane ibyo ntabwo byakunda hanyuma kuyera uyu munsi wavuga ngo ugiye kongera uheza birabura ba Afrika yepfo bacinyakazi byuzuye bamaze kugira ba perezida bangahe abo ni abantu bwabo bari influential mu isi yabo birabura mu bakire uyu mugabo uyobora kafu ari bamwita gute Dr Patrice Mutsepe yego cyangwa mugabo ari mu bakire bahari cyane hari abirabura benshi hari yabize hari benshi bamaze kugira amafaranga ntabwo akongera kubatsikamira nkuko byahoze mbere ntabwo byakunda hanyuma ushobora kuzukagira ubwiganze ugafunga inzira bamwe bacamo bazamuka umubare w'abirabura baba prominent ukagabanyuka ariko ntabwo byakoroha ko ibyabaye bisubira ibijyanye n'ubanye n'amahanga byo birangira gute ko wenda buri wese akura yishyira
baraza kumeza guhangana na za Isiraheli ndetse n'uburengerazuba baraza kugiraho babo as long as UNC kiri ku butegetsi ubanye n'amahanga ntacyo mbona cyahindutse cyo koza batakaje ministri ubanye n'amahanga wari ho parireri wa guverinoma penda yavugaga cyane none niba uruko yari n'umugore sinzi ari na penda yakubitaga mu mavi kadutegereza uyu ntabwo nari nsanzwe muzi naba mbeshya abantu uyu wa musimbe sinari nsanzwe muzi reka tuze turebe niho mbona hashobora kuba impinduka ariko ibindi umurongo uracyari wa wundi ahubwo hari ibyagendwagamo gake none bashobora kuza gushyiramo imbaraga bavuga batubu turi kuyobora dusabe dushimira twabanya bakoze cyane.